Abavip uyu munsi bafite ikiganiro kidasanzwe cyane. Ni ikiganiro cyavuye mu bibazo umwe mu Abavip yabashije. Actually ibintu tuzajya tubikora. Hari ibibazo byinshi mutwohereza kuri WhatsApp yacu cyangwa se mugiye kuri website yacu girlcaroma.com mukanika mukatubaza. Tuzajya dufata ikibazo kimwe buri cyumweru tubashe kukibasubiza muri ubu buryo. Turimo ngo Abavip ntimucikane. Uyu munsi mugiye kubona special episode ya Abavip TV. Let's go. Muraho Coach Gael, nitwa Marie Jeanne, nuye muri Connecticut. Nari mfite ikibazo. Ese nk'umuntu ukiri muto utangiye career ye yaba mu kazi cyangwa se muri entrepreneurship, akaba na capital cyangwa se special skills, ubwenge buhambaye afite, ni gute yabasha kugera ahantu hashimishije? Ni iki yakora bitarenze ubwenge bwe cyane byatuma abasha gutera imbere? Sinzi niba byumvikana ariko muze kumfasha. Thank you. Marishane, murakoze cyane kuba mwabajije icyo kibazo. Icyo kibazo ahubwo natangira mvuga nti si ikibazo wonyine ufite. Nzi neza ko hari abavip benshi bagifite, kandi noneho si cyane abantu bakiri bato gusa n'abantu bakuru iki kibazo kirabareba. Kubera iki? Nk'umuntu witwa Ken Sanders, sinamumuzi, niwe founder wa KFC. Uyu muntu atangiye KFC afite imyaka 65. Akoresheje amafaranga agera ku 105 banze yahembaga muri social security, arangije akuramo ibintu by'inkoko ihinduka KFC. Si ukuvuga ngo ntibisaba gusa ko buri muto yabwo n'umuntu mukuru nta myaka irarenga kuba wabasha kugera ku kintu gikomeye. So rero inama nza guha uyu munsi inama ebyiri. Reka mbanze ikintu cya mbere gikomeye, ariko rero icya kabiri nicyo gikomeye kuruta icya mbere. Icya mbere Jeanne wakora ni uguhindura uburyo utekereza, mindset. Icyo ni ikintu cya mbere, uburyo utekereza. Hari umugabo nkunda cyane twa Miles Monroe, mu gitabo kera yavuze impamvu intare, a lion, ari yo mwami w'ishyamba. Yerekana ukuntu kandi nibyo koko, namwe mu kibazo w'Abavip mwese turi kuhanga, intare si cyo gikoko cya mbere gikomeye kuruta ibindi byose mu ishyamba. Intare si cyo gikoko cya mbere kiza ubwenge kuruta ibindi mu ishyamba. Iyo urebye inzoka ziza ubwenge kuruta intare, iyo urebye inzovu, inzovu ifite imbaraga ku buryo n'ukuguru kumwe kwayo ngo biri proven scientifically igize gutya yakurashinga intare. Ariko kubera iki intare ari yo mwami w'ishyamba? Intare ni umwami w'ishyamba kubera iki? Mindset. Kubera yuko iyo inzovu n'ibira koko bindi bisimbuka biza ubwenge, bibonye intare, bibona ati iki kintu kije kundya. Ariko iyo intare ibonye inzovu, ikintu cya mirongo itekereza iki? Itekereza lunch, ati mbonye icyo kurya. Sasa kubera iyo mindset yuko ikintu cyose yakigeraho bigatuma rero iba umwami w'ishyamba. So ni ukuvuga ngo niba ushaka kugera hose aho ugomba kugera muri entrepreneurship cyangwa se muri career yawe, ugomba guhindura mindset. Ugomba kubona yuko kubelieving, ugomba kubona ko nta kintu na kimwe utangiraho. Gira vision uvuga uti njyewe ibi ni yo bintu ngomba kugeraho kandi ngomba kubigeraho. Ubibelieving mu mutima wawe. Actually abantu bizera mukuri igitabo cyitwa Bibiliya, muzi neza ko harimo amagambo menshi avuga ngo ahatari yerekwa, ahatari vision, abantu barapfa. Cyangwa se ibyo Salomoni umuhanga wa mbere wavuze iki? Salomoni avuze ngo as a man thinketh, so is he. Bivuga ngo ibyo utekereza, ibyo ubona, ubikoraho, ubigeraho. So bivuga ngo rero niba usanga n'iki wakora, ikintu cya mbere ni ugusetinga goals. Ndi muri Amerika, byibuze nkora aya mafaranga. Wibuke amafaranga si ikibazo. Kuko na Colonel Sanders yakoraga ijana, bamuhaga ijana social security ahinduramo KFC. So bivuga ngo nubwo gukora 10 ku isaha, ariko bivuga uti goal yanjye ni ugusavinga, nkabasha kugura inzu ya mbere, nkabasha gukora kino kintu. Banza usetting goals, ugire vision, yandike neza, hanyuma urebe icyo kintu cya mbere, believing ko uzayigeraho. Hanyuma rero aha ngaha ushobora kuvuga ku kintu kimwe. Hari abantu b'ubwoko bubiri butandukanye. Okay, hari ubwoko bw'abantu bwa mbere bumeze bari focused naturally. So ni ukuvuga ngo ari focused, ni wa muntu ugira igitekerezo kimwe, akaba focused kuri cyo, yarangiza kandi aka
akakijyaho vrema akabasha kukigeraho easily ni ibintu bimurimo natural niko imana yamuremye so abo bantu bariho aho bari cyo bakeneye ni cyo bakeneye just video nk'iyi cyangwa se umuntu umwigisha ko bakora ikintu cyangwa se abakeneye kugira inshuti nziza cyangwa se kugira nk'umumentor bahure mu mezi abiri akamubwira ibyo gukora akagenda akabikora ku giti cye aka ubwoko bwa kabiri bw'abantu bameze nk'anjye abo bantu rero ni abantu tugira ibitekerezo byinshi cyari ukumva urashaka kujya mu mazu ariko ukumva nanone urashaka kujya gutwara amakamyo ukumva nanone urashaka kujya gutangiza company akagira ama ideas ukumva urashaka kuba umu real estate agent harimo ama ideas menshi aza mu mutwe bigatuma utabasha kugira goal imwe mu buryo bworoshye so icyo ngicyo rero abantu nk'abo bakeneye cyane cyane kwandika njyewe niyo mpamvu iyi telefone yanjye sinshobora kubaho ntafite journal nda generating ikintu cyose nda kigeneringa nta kintu na kimwe iyo mbyutse mfite app nandikaho ama goals yanjye icyo ntekereje noneho bwacya nkavuga nti gore ntabwo ari ya mbere iyi niyo igomba kuba iya mbere kugira ngo ngume mbisoma ngume niyibutse yuko iyi niyo gore ngomba gufokasingaho hari mu bundi wishobora gukora no guhera ngo umukoci ni wa umukoci atakwiye momento umukoci ni umuntu kugumaho akaguma kwibutsa ya goal ya mbere akubwira ati no izi ntabwo wagira igitekerezo gishya ati no ntabwo waragira kujya gukora iyi business banze turangize tubanze dukuri tubanze dukemure credit score tubanze dusavinge tubanze twishyura amadeni reka gutekereza ibindi byose ubanze ukora ibi ngibi so nicyo umukoci akora ariko ugize ufite n'inshuti nziza igomba kugira accountable yari gufashamo siva ngo abantu bameze nk'anjye bafite ibitekerezo byinshi bitandukanye mukeneye umuntu baholdinga accountable akabafasha si iki nicyo kintu cya mbere ugomba gukora urumva rero marijane turagize dufite motivation you know dufite vision dufite goals twazanditse turumva ko twa believe nta kintu kimwe tutageraho iki ni ikintu cya mbere kabisa abavip mwese mugomba kumenya motivation banze we believing ugire mindset nk'ira y'intare nta kintu ntageraho ariko rero ikintu cya kabiri kikomeye kuruta icya mbere ahubwo abantu bose bateye imbere iyo urebye basanga kiriya kintu cya mbere nari mbabwiye bakoresheje 10% yacyo gusa ariko icya kabiri cyo gikomeye ni nka 90% kugira ngo ubashe no kwa accomplishinga bya bindi iki cya kabiri ni kiki ni discipline ni ijambo abantu benshi badakunda nzi ko ku bantu benshi ari ijambo ribi it's bad news discipline noneho ni ukuvuga ngo yego byabindi nabyanditse yego byabindi ndabona bitekereza kandi ndabona ko nshaka kubigeraho you know nzi nuko ngomba kubigeraho ye mfite ubwenge umuntu yambwiye ko ngomba kubigeraho ndabizi ariko noneho ni gute ngo mbashe kubikora mbivane mu ipapuro mbivane mu mutwe ntangire kubikora iyo niyo bita discipline actually discipline it more important than mindset than motivation icyo ni cyo kintu cya mbere gikomeye ugomba kumenya hari umugabo w'umuhanga wavuze ngo discipline works miracles reka mbe nk'urugero rutandukanye batandukanyeze gato motivation na mindset na discipline murabizi iyo umwaka utangiye abantu benshi barandika bakandika bose bakandika ibintu bashaka kugeraho bakandika ibintu byose bashaka kugeraho byose umwaka batita ngo new year resolutions akavuga ati nzakora ibi ndashaka guta ibiro bitanu n'ibiki byose ukumva ufite motivation niba akabwira ati yaa uyu mwaka wanyu uva ati yesi hanyuma rero ukagenda ukagura imyenda ya siporo ukagura imipira mishyashya ya siporo inkweto nshyashya za siporo ukaba redi kabisa waranguze ukagura ukagenda no kuri gym ugafata gym membership ufite iki ufite motivation mindset yawe yahindutse kabisa ururireba ukabona ufite abdomen ufite six packs iyo ni motivation ariko guess what hano muri amerika ugiye mu majimu mu kwezi kwa mbere ntubona aho ukandagira uko kabiri nawe ubona aho ukandagira ariko uri kurindira ubarindira uzajyamo kwa gatatu yaya jimu basubiye kwa kundi ugasanga ntukijyayo ni iki wabuze uta discipline so discipline ni ikintu gikomeye ahangaha ugomba gukora ku buryo discipline uyifite yonyine nubwo utaba ufite special skills cyangwa se ubuhanga buhambaye nk'uko bivuze twese ntabwo nibaza ko abantu bose bateye imbere abantrepreneurs bafite ubwenge buhambaye ahubwo ni ikintu discipline so ushobora kumaze noneho umuntu agira discipline he discipline byibuze ahantu hane ugira discipline of course mu gukora cyane ukore cyane ukore vrema uko ushoboye hagira ibyo wiga mubashe gukora cyane hanyuma ugira discipline muri mu kwiga byibuze uba discipline kuba wakwiga ikintu kimwe buri munsi
usoma ibitabo wumva ibitabo niba udakunda gusoma wumva ibitabo uyu munsi hari ama apps menshi nka za audible hari ibitabo byinshi biri free kuri YouTube wabasha gusoma uriya amavideo nk'aya ngaya akwigisha arahari kuri kuba VIP TV dufite amavideo menshi yigisha ibintu bya real estate bya entrepreneurship bya business uburyo watangiza business just umva wige byibuze ikintu bishyikije uge discipline yo kwiga ikintu gishya buri munsi icya gatatu ube disciplined just muri health mu buzima bwawe umenye igihe uryamira igihe ubyukira ukore ka siporo ibyo ni ngombwa cyane kugira discipline muri iyo area hanyuma noneho icyanyuma nicyo gikomeye niba ushaka gutera imbere mu buryo bwa business bwa entrepreneurship cyangwa se career wise ube disciplined ku mafaranga aha ngaho ndashaka kubatindaho gato kuko abantu benshi ntabwo ba disciplined ku mafaranga ubu ngubu muri kino gihe kubera iki kora ko turi mu isi ya social media ahantu abantu barushanwa kwerekana ibintu bagezeho ugasanga n'abantu bataragera ikintu bataragera ku kintu na kimwe barashaka kwerekana yuko bageze ku kintu ugasanga bibaye ikibazo so ni ukuvuga ngo hari akantu keza cyane kuri ntuzi actually ijambo mu cyongereza ni delayed gratification ijane n'abandi ba VIP mundeba ya mukiri bato cyaba kuri mubashabwira ka delayed gratification ukagira ibintu bigomwe uyu munsi kugira ngo ejo uzabashe kugira ku kintu gikomeye ntacyo utageraho actually hari ijambo benshi mushobora kuba mugiye kumva bwa mbere ko ni ijambo nasomye mu gitabo ndandangaza ni ijambo ryitwa lifestyle creep icyo rishatse kuvuga twese biturimo lifestyle creep ni kwa kundi umuntu iyo tuvuge nta kazi wari ufite hanyuma ejo ubonye akazi cyangwa se wakoraga igihumbi cy'amadolari ariko ejo noneho ubonye utangiye gukora igihumbi magana atanu muri kamere y'umuntu dufite ako kantu ko guhita tuzamuka mu buryo bwa standard ngo tujye hahandi tumaze kuri ya level ya income yacu ugasanga ubonye akazi noneho ntukinywere icyayi mu rugo usigaye unywere icyayi muri resitora ejo wakora ikindi extra igihumbi ukumva noneho kabisa ugomba kuzajya usohoka byibuze nka gatatu mu cyumweru ukajya kurya hanze donc uko uzamuye amafaranga uko income yawe ugenda uyizamura ugasanga n'uburyo bwo kubaho buragize ejo ntutajya gukora ibihumbi bitatu wapi njye mpahera imyenda hano hantu ugomba kujya muri mole muri za ntuza za sitoro zihenze ugasanga icyo kintu kiturimo twese kiturimo uko uzamuye income ni nako uzamura amafaranga spending iyo bayita lifestyle creep twese turayigira ariko rero hari akantu ushaka kuba tudukoryo tumwe na tumwe kugira ngo byibuze nubwo utarwanya lifestyle creep twese turimo basi ubashe kuyikipinga nda control basi ubashe kuyifata akantu ka mbere ni akantu bita 50% principle cyangwa se principe ya 50% ni ukuvuga ngo iravuga ngo ubu nonaha niba ukorera igihumbi cy'amadolari hanyuma ejo ugakora udusayidi hasuze cyangwa se ukabona bakakurezinga bakaguha rezi ku kazi cyangwa se ukabona akandi kazi ukongera umushahara ukava ku gihumbi ukajya ku bihumbi bibiri iyo 50% principle iravuga ati byibuze cya gihumbi kiyongereyeho ku mushahara wawe kuri income yawe wikirya cyose 500 yabike basi urye 500 donc niba wasevinga 200 kuri uwo mushahara w'igihumbi cya mbere ntukomeze ngo usevinge 200 kandi by'ibihumbi byabaye 200 oya byibuze rya 500 andi 500 yabike byibuze noho savings abone uruzi kuri 700 noneho iyo 50 principle rero abantu bose bakoresha kugira navuga reba VIP basi kora 20% rule rya 20 ku ijana 80 ukomeze wiziri ku mukandara so iyo ni way imwe ushobora gukora iyindi nayo ni way navuga yo kugira goal y'amafaranga ugomba kubika ni ukuvuga ngo ukavuga uti njyewe ndabona ko ari 200 byanze bikunze ngomba kubika igihumbi kizajya nyuma ya expenses zose ndabika igihumbi kizajya kijya muri investment cyangwa kijya muri savings ahantu kugira ngo nzakiguremo inzu kugira ngo nzagikoremo nzakiguremo asset
hamanoneho arenzeho yose uyishimishe uyishimishe marenzeho yose so ako nakantu hari uburyo bitewe n'uko dutandukanye ushobora kugenda uzana mu buryo wavuga uti reka ndebe uburyo nakwishimisha ariko at the same time mbe discipline ku mafaranga cyangwa se uburyo bwa nyuma n'urongera ibyo nkunda gukoresha ni uburyo bwa passive income so bangiye amafaranga ashobora kwishimamo na amafaranga ari buve muri passive income na amafaranga azutayavunikiye ya amafaranga avamo mu nzu wakodesheje ya amafaranga avamo ma dividends za stock zawe so ari amafaranga wiryamira agakora yandi byuze kavuga utoke aya ngaya niyo azajya avamo ibintu byo kwishimisha ariko yandi nagiriye gutya ari yangomba kuyabika so hari uburyo bwinshi wakoresha kugira ngo byibuze we discipline ku mafaranga ariko ikintu kigitikiri impamvu gitinzeho nuko abantu be ntushobora gukora business ntushobora gukora gutangiza ikintu gikomere ubashe kuzaba free umunsi umwe nubwo waba muri career ugomba kuzagira ahantu ugura ama assets akakuruhura nawe ukabasha kuba wa retiring ntushobora kugera kuri icyo kintu utari disciplined ku mafaranga yose ukore yose yari ntibishoboka kora budget ureba ahantu amafaranga ajya hanyuma wirinde lifestyle creep so izo nama rero ebyiri umuvyepi wese abundeba ntibisaba ubwenge bwinshi ntibisaba ibintu bikomeye hindura mindset wandika ubundi ntibintu ushaka kugeraho we believe ya kuzabigeraho ibyo ubona mu mutwe uzabifatisha amaboko yawe hanyuma uhaguruke ube disciplined muri izo areas zose ube disciplined mu gihe kubika amafaranga the sky is the limit aba VIP rero narangiza iyi video ndababwiye yuko mbakunda cyane ni Coach Gael kuri iyi TV tugira ibiganiro byinshi byo kwiteza imbere business ndetse na entrepreneurship sobe ngo iyi video hari abantu benshi yafasha bakuru batoya ahantu hose please niba ukunda umuntu uyu munsi umusunikiriye video abashe kwiga tujyane twese hamwe hanyuma niba wakunze ibiganiro nk'ibi sinakureka please urebe iyi video nakoze iyi video ivuga ku bintu umunara umuntrepreneur yose agomba kuba afite itangirirwa ngo si yabanebwe ugomba kuyumva hanyuma wumve n'indi video y'ibitabo bitanu byahinduye ubuzima bwanjye ibitabo bitanu bishobora kugira umwe wese umuntu wateye imbere so izi video ebyiri nizo mbasigiye muza kureba hanyuma VIP ndabakunda cyane bye bye